umubyeyi Rosalie Gicanda niwe mwamikazi wa nyuma w'u Rwanda kubera ko yari umufasha w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Uyu mubyeyi Rosalie Gicanda agarukwaho nka nyina wabo wa nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, umugabo w'igihangange ufite ibigwi n'amateka ntagereranywa ku isi yose, wayoboye urugamba rwo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi akongera kurema u Rwanda bundi bushya. Umuhanzikazi Cecile Kayirebwa yasingije uyu mubyeyi mu bihozo by'igitangaza maze ataka byuzuye Rosalie Gicanda, rugori rwera rwa nkubito y'imanzi. Mu ndirimbo yise Inyange muhorakeye yamwise biganza bigaba mariza, inyamibwa ngendo kizihiza buranga wakuranye ituze n'ubwiza, amwita gitego mu babyeyi, icyunga miryango inyange muhorakeye w'abana baganaga. Uyu mubyeyi wagwaga neza nkuko bivugwa na benshi mu babanye nawe, yishwe muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, yicirwa mu mujyi wa Butare aho yari yaraciriwe na leta ya Kayibanda nyuma yo kumwirukana mu Rukari. Amafoto make ahari kandi yihariye y'uyu mwamikazi Rosalie Gicanda akunda kwifashishwa na benshi by'umwihariko abahanzi bashaka kugaragaza ikimenyetso cy'ubwiza budasanzwe bw'abanyarwandakazi. Ni inkuru nyinshi zigaruka ku mwamikazi Rosalie Gicanda ku buryo izina ry'uyu mubyeyi ari rimwe mu yazwi n'abanyarwanda benshi, ariko nanone ntabwo ari benshi bazi neza uwo ari we. Ngiyi ingingo tugiye kuganiraho uyu munsi: ubuzima bwihariye bwaranze uyu mubyeyi Rosalie Gicanda, umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda kugeza yishwe mu mwaka w'1994 muri jenoside yakorewe abatutsi. Tubahaye ikaze. Umubyeyi Rosalie Gicanda yabaye umwamikazi w'u Rwanda ku itariki ya 13 y'ukwa mbere mu 1942 ubwo yashakanaga n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wabatijwe Charles Léon Pierre. Yari afite imyaka 14 y'amavuko ubwo yashyingirwaga. Umwami Rudahigwa yarushaga imyaka 17 Rosalie Gicanda kubera ko yari yaravutse mu mwaka w'1911, mu gihe Rosalie Gicanda we yaravutse mu 1928. Rosalie Gicanda yabanye n'umwami Rudahigwa imyaka 17 yose i Nyanza mu Rukari kugeza nkubito y'imanzi atanze ku itariki ya 25 y'ukwa karindwi mu 1959 aguye i Bujumbura mu Burundi. Rosalie Gicanda nk'umwamikazi ngo yari umuntu utuje utavuga menshi rwose nkuko byagarutsweho na John Guter, umwanditsi w'umunyamerika wasuye umwami Rudahigwa n'umwamikazi Rosalie Gicanda mu 1953 ubwo yarimo yandika igitabo yise Inside Africa cyasohotse mu 1955. Muri iki gitabo John Guter uretse kuvuga ko Gicanda yari umuntu utuje, yanavuze ko yavugaga igifaransa neza ariko ntabwo yari yaragenze henshi. Abamenye umwamikazi Gicanda kandi bavuga ko yakuze arangwa n'ikinyabupfura, ari nabyo byatumye abengukwa n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Umwami Rudahigwa amaze gutanga, u Rwanda rwari rukiri ku butegetsi bw'abakoloni b'Ababiligi, ruhindura isura, ruhinduka igihugu cy'akavuyo, umutekano muke n'ubwicanyi. Kubera ko nyuma y'amezi abiri gusa nkubito y'imanzi atanze mu kwezi kwa 9 mu 1959 amashyaka yavutse ku bwinshi, maze Parmehutu ikavuka, Unare na Radere biuko azasanga Prosomayo yari yaratangaje ko ibaye ishyaka mu kwa kabiri mu 1959. Uretse aya mashyaka ane manini havutse n'andi 17 mato. Icyo gihe ingengabitekerezo ya jenoside yigishwaga na Joseph Habyarimana Gitera ndetse na Gregoire Kayibanda nayo yakomeje gukura. Birangira mu kwa 11 mu 1959 hatangijwe ibikorwa byo kwica, gutwikira no gusenyera abatutsi, byiyongeraho no kubamenesha, bituma bwa mbere mu mateka y'u Rwanda abanyarwanda bahunga igihugu, bahunga bene wabo. Ibyo byose byabaga umwamikazi Rosalie Gicanda abireba kubera ko yari agituye Nyanza mu Rukari ibwami. Mu 1960 Ububirigi biciye muri Colonel Guy Logiste wari rezida wihariye w'u Rwanda bwavanyeho ubwami mu Rwanda, bwirukana umwami wari ku ngoma Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Ubutegetsi buvanwa mu maboko y'ubwami bushyirwa mu maboko ya Parmehutu kuva mu kwa 6 mu 1960 kugera rubonye ubwigenge mu 1962 ndetse na nyuma yaho Parmehutu iza gukomezanya ubutegetsi. Mu buryo budasubirwaho
mu kwa 10 mu 1961 nibwo Gregoire Kayibanda yagizwe perezida w'u Rwanda, ndetse muri uwo mwaka w'1961 nibwo perezida Kayibanda yirukanye umwamikazi Rosalie Gicanda mu Rukari. Ibi byari mu mushinga ukomeye cyane w'ishyaka rya Parmehutu wo gusenya ikimenyetso cyose kiranga ko u Rwanda rwategetswe n'ubwami, kubera ko muri politike z'urwango za Parmehutu ngo u Rwanda rwari ruvuye mu buhake bw'abami b'abatutsi bari barakandamije abahutu. Muri iyo ngengabitekerezo ikomeye, ikibazo cyatejwe n'abakoloni cyari cyegetswe ku batutsi. Ubwo rero gusenya ingoma ya cyami byari intego ya Kayibanda. Ni no muri uwo murongo yirukanyemo Rosalie Gicanda, asiba Rukari ndetse n'izina Nyanza, akora ibishoboka byose rirasibangana. Mu 1960 hariho teritwari yitwaga Nyanza, ariko nyuma mu mpinduka zakozwe hagashyirwaho za perefegitura. Nta perefegitura ya Nyanza yabayeho, ahubwo igice cyahoze ari Nyanza cyashyizwe ku kiswe perefegitura ya Butare. Yewe na komine ntabwo yahawe izina rya Nyanza, oya yiswe komine Nyabisindu, ku buryo Nyanza yasigaye ari izina ry'umujyi uciriritse wo mu Rwanda wo mu 1960. Gusa kubera amateka akomeye uyu mujyi wa Nyanza wari ufite, ntabwo byashobokeye Gregoire Kayibanda kuwusiba burundu, kubera ko hari byinshi byakomeje gutuma uguma mu bitekerezo by'abantu, birimo ahiswe ku bigega n'ibindi bitandukanye. Umwamikazi Rosalie Gicanda amaze kwirukanwa mu Rukari, ubutegetsi bwa Kayibanda ntabwo bwashizwe, ahubwo mu mwaka w'1964 bwongeye kumwimura mu muvana Nyanza bumujyana i Butare. Aha niho yagiye gutura mu nzu yari ihari, ikaba yari yarubatswe mu mwaka w'1940. Iyi nzu n'ubu iracyahari, yubatse ku Itaba hafi ya stade mpuzamahanga ya Huye. Aha i Butare umwamikazi Rosalie Gicanda yahabayeho mu buzima bworoheje, abana n'umubyeyi we ndetse n'abandi bakobwa bake bamufashaga mu mirimo itandukanye. Rosalie Gicanda wari waravukiye i Rwamagana, agashakwa n'umwami, agatura i Nyanza. Ubutegetsi bw'u Rwanda bwari bumaze gukora igisa no kumucira mu mujyi wa Butare, kandi ari umwamikazi. Gusa mu mutuzo mwinshi no kwicisha bugufi, aha yarahatuye, ndetse atangira no gukora imirimo itandukanye nk'abandi baturage bose. Yacuruzaga amata yayacururizaga muri iyo nzu nyine yari yaratujwemo. Uretse ibi kandi, umwamikazi Rosalie Gicanda yari umukristo gatolika ukomeye utarasibaga misa. Ubwabyo n'iryo zina Rosalie Gicanda niryo yabatijwe mu gihe umwami Rudahigwa yemeraga kubatizwa ku itariki ya 17 y'ukwa 10 mu 1943. Iki gihe umwami Rudahigwa yemeye kubatizwa bitandukanye na se Musinga. Rudahigwa yiswe Charles Léon Pierre, naho Gicanda abatizwa Rosalie, naho Kankazi wari umugabekazi ubwo yari nyina w'umwami Rudahigwa abatizwa Radegonde. Benshi mu bari batuye Butare mbere ya jenoside yakorewe abatutsi bazi neza imibereho ya Rosalie Gicanda, ibyo barabihamye, ndetse bamwe n'ubu ngubu baracyagaruka kuri bimwe mu byaranze ubuzima bwe. Umwe mu bantu babaye iruhande rw'umwamikazi Rosalie Gicanda bari banaziranye ni umukecuru w'imyaka 88 witwa Namana Serafine, uzwi nka Zirakamwa. Avuka mu karere ka Huye, ni naho yashakiye umugabo mu mwaka w'1962. Aganira n'ikinyamakuru igihe.com mu mwaka w'2022 yavuze ko akiri umukobwa yumvaga bavuga umwamikazi Gicanda Rosalie, ariko ataramubona amaso ku maso. Ngo yaje kumubona ubwo yari avanywe mu Rukari aje gutura mu mujyi wa Butare. Ati ubwa mbere duhura nari ngiye kumusura. Nagiye kumusura nk'umuntu wari uje gutura i Butare mu rwego rwo kumwereka ko ahaje gutura hari abantu. Ati nageze yanyakira neza, amamata turaganira. Ati nyuma ndataha. Nubwo hashize imyaka myinshi, Zirakamwa yibuka ko umwamikazi Gicanda yari umuntu mwiza imbere n'inyuma. Yakundaga Imana, agakunda n'umugabo we kandi akagira urugwiro. Uyu mukecuru yavuze ko we n'umwamikazi Rosalie Gicanda babanye no mu itsinda ry'abanyamasengesho. Ati twasengeraga hamwe kubera ko twabanaga mu itsinda ryitwa Umushumba Mwiza. Ati twavanaga i Butare tukajyana mu nama y'iryo tsinda i Kigali. Hari umupadiri wari ufite imodoka akadutwara tukajyana. Usibye iryo tsinda babanagamo, umwamikazi Rosalie Gicanda yakundaga kujya gusengera muri chapelle mu rugo rwa Musenyeri ruri kwitaba hafi yaho yari atuye. Zirakamwa avuga ko umwamikazi Rosalie Gicanda abi Butare
yabanaga na nyina n'abandi bakobwa bamufashaga imirimo yo mu rugo, akaba yarabagaho mu buzima buciriritse kubera ko yacuruzaga amata. Ati yajyaga gusenga, yavayo akaza agacuruza amata. Ati hari abantu bayamugemuriraga bakayazana mu majerekani kubera ko ibicuba byari bitaraza. Ati barayazanaga akayateka, akayavuza, akayacururiza aho yari acumbitse. Mukecuru Zirakamwa yibuka ko inzu umwamikazi Rosalie Gicanda yabagamo yari ifite uruzitiro rw'ibiti. Ati twajyagayo tugasuhuza bakaduha ikaze. Ati yari umubyeyi mwiza ukunda kwambara imikenyero, akatuganiriza, akatwakira. Undi wagarutse ku mwamikazi Rosalie Gicanda ni Padiri Martin Mudenderi. Uyu uretse kuba muzi neza yakundaga kuba hafi ye. Ubwo yatangaga ubuhamya mu 2018 yavuze ko icyo amuziho ari uko yagiraga ubupfura, agakunda gusenga, kwicisha bugufi no gufasha abakene. Ati yari mwiza imbere n'inyuma, yakundaga gusenga kandi yakundaga kuririmba indirimbo yitwa Nzasingiza Imana. Ati yari umuntu wicisha bugufi, agafasha abakene n'abatishoboye. Yavuze ko Gicanda yakundaga u Rwanda cyane ku buryo biri no mu byatumye yanga kuruhunga ubwo abatutsi bameneshwaga mu 1959 abandi bakicwa. Uyu mukecuru witwa Namana Serafine bakunda kwita Zirakamwa navuzeho, uzi neza umwamikazi Rosalie Gicanda, nawe ni umuntu w'amateka menshi kandi yihariye. Uyu mubyeyi wavutse mu 1935 niwe wari ku bitaro by'i Kabgayi ku wa gatatu ku itariki ya 23 y'ukwezi kwa 10 mu 1957 ubwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavukaga. Uyu mubyeyi Namana Serafine niwe wari muganga cyangwa se umuforomo w'ibanze wafashije umubyeyi wa Perezida Kagame kumugeza ku isi. Iyo agaruka kuri Perezida Kagame uyu munsi, mu ijambo rimwe aragira ati nabyaje intwari. Nkivuga kuri Perezida Kagame, reka tumugarukeho byihariye kubera ko nawe ubwe afitanye amateka y'umwihariko n'umwamikazi Rosalie Gicanda, kuko Rosalie Gicanda na nyakubahwa Perezida wa Repubulika bafite aho bahuriye bya hafi mu maraso, kubera ko umwamikazi Rosalie Gicanda yari afitanye isano n'umubyeyi wa Perezida Kagame. Ibi nibyo kubera ko Rosalie Gicanda n'umubyeyi wa Perezida Kagame Asteria Rutagambwa ni abavandimwe kubera ko base baravukanaga. Ndetse ku rundi ruhande yari umugore w'umwami Rudahigwa. Uyu Rudahigwa nawe akaba yari afite isano ya hafi na Perezida Kagame. Kandi mu buryo bwihariye Perezida Kagame agaruka kuri Rosalie Gicanda mu bihe bitandukanye yamuvuzeho nk'umuntu akesha kuba n'uyu munsi akiriho. Ndetse uyu mubyeyi Perezida Kagame yamugarutseho mu bitabo nasomye bivuga ku buzima bwihariye bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, birimo icyitwa A Thousand Hills, Rwanda's Rebirth and the Man Who Dreamed It, cyanditswe n'umwe mu banditsi bakomeye Stephen Kinzer. Hari n'ikindi cyitwa Kagame Conversations with the President of Rwanda, cyanditswe na François Soudan, usanzwe ari umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru cya Jeune Afrique. Muri ibi bitabo byombi Perezida Kagame yagarutse ku buzima bwe kuva akiri umwana muto, aho yanagarutse kuri bimwe mu bihe by'amateka akomeye yagiranye n'umwamikazi Rosalie Gicanda. Bimwe mu byo yagarutseho ni uburyo umwamikazi Rosalie Gicanda yarokoye ubuzima bwa Perezida Kagame, abavandimwe be na mama wabo. Ni mu bwicanyi bwibasiye abatutsi mu mwaka wa 1959. Perezida Kagame aganira na François Soudan nibwo yasobanuye neza iby'isano ye na Rosalie Gicanda. Icyo gihe Perezida Kagame yaragize ati mama yari umuvandimwe w'umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda wishwe muri jenoside yakorewe abatutsi kubera ko base baravukanaga. Kandi muri ibi bitabo byombi Perezida Kagame yagarutse ku bwicanyi bwo mu mwaka wa 1959 bwafashe intera kuva ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa 11 mu 1959 ubwo abatutsi batangiraga gutwikirwa, umuryango we ugatabarwa n'umwamikazi. Icyo gihe ise Bwana Rutagambwa Deogratias we yari yarahunze mbere, asiga abana 6 barimo na Perezida Kagame wari umuhererezi bari kumwe na mama wabo. Icyo gihe mu bwicanyi bukomeye Rosalie Gicanda yoherereje imodoka ihungisha umuryango wa Perezida Kagame wari ugeramiwe n'abicanyi bo ku musozi wa Tambwe bashaka kubavutsa ubuzima. Mu gihe uyu muryango utari ufite icyo wakora kugira ngo urokore ubuzima bwawo, nibwo haje umushoferi waje atwaye imodoka ashyikiriza umubyeyi wa Perezida Kagame ibaruwa yavuga ko atumwe n'umwamikazi Rosalie Gicanda
wari utuye i Nyanza mu Rukari icyo gihe. Muri iyo baruwa umwamikazi yamenyesheje uwo mubyeyi ko uwo mushoferi ari uwo kubahungisha muri ibyo bihe by'amakuba. Icyo gihe umuryango wa Perezida Kagame n'abantu bari baturanye nawo binjiye muri iyo modoka mu gihe igihiriri cy'ababahigaga cyaturukaga ku wundi musozi kigahita kirara mu byo bari batunze. Mu rugendo rw'iminota 45 uvuye aho bari batuye basanze umwamikazi Rosalie Gicanda i Nyanza mbere yuko berekeza mu Mutara, ari naho bavuye bahungira muri Uganda mu gace kitwa Kamwezi, bahava berekezwa hitwa Toro. Iki gikorwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nta na rimwe areka kukivugaho iyo agaruka ku mwamikazi Rosalie Gicanda, umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda. Kandi umubano wa Perezida Kagame n'umwamikazi Rosalie Gicanda ntabwo wacitse ngo uhere nubwo batabaga mu gihugu kimwe, kubera ko nubwo yagize uruhare mu gutuma abaho akiri umwana, Perezida Kagame amaze gukura yagarutse mu Rwanda mu gihe yari mu kigero cy'imyaka 20 mu ngendo 3 yakoreye mu Rwanda, rumwe mu 1977 n'urundi mu 1978 ndetse n'urwa nyuma rwo mu 1979. Nk'uko yabibwiye ibinyamakuru bya Radio TV 10 ndetse na Royal FM mu kiganiro yagiranye nabyo ku itariki ya mbere y'ukwa kane mu 2024, ngo aje muri izi ngendo nanone yajyaga gusura umwamikazi Rosalie Gicanda wongeye kumubona yarabaye umusore. Muri ibyo bihe nibwo hafashwe ifoto y'ikimenya bose yaba bombi bicaranye. Perezida Kagame n'umwamikazi Rosalie Gicanda amateka y'umubano wabo arihariye. Umwamikazi Rosalie Gicanda ni umwe mu bafitanye isano ya hafi na Perezida Kagame bishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi. Utibagiwe na Florence mubyara we wakoraga mu ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe iterambere UNDP mu gihe cy'imyaka irenga 15. Yamugarutse ubwo yatangizaga ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe Abatutsi. Rosalie Gicanda rero ihuye yahabaye mu buzima bw'itotezwa n'ikandamizwa nk'iryakorewe Abatutsi bose kuva mu mwaka w'1959, kubera ko ubwabyo ubuzima yabayemo ntabwo bwari bumukwiye nk'umwamikazi. Aha i Butare yahabaye imyaka irenga 30 kugeza mu mwaka w'1994 ubwo yicwaga muri jenoside yakorewe Abatutsi. Rosalie Gicanda ari mu Batutsi bishwe mbere y'abandi mu mujyi wa Butare ku itariki ya 20 y'ukwa kane mu 1994. Ubundi muri perefegitura ya Butare bitandukanye n'izindi perefegitura mu gihugu ko ntabwo umugambi wa jenoside wo gutsemba Abatutsi wahise ushyirwa mu bikorwa, kubera ko perefe wayoboraga iyi perefegitura Bwana Habyarimana Jean Baptiste yari umututsi, yanze ko jenoside ishyirwa mu bikorwa ndetse mu minsi ya mbere biranakunda. Ibi byabayeho kugera ku itariki ya 17 y'ukwa kane mu 1994 ubwo yatabwaga muri yombi afungwa ku mabwiriza ya Perezida Theodore Sindikubwabo wari wagiye Butare mu rugendo rwo gukangurira abanyabutare gukora jenoside ka perefegitura yavukagamo. Kuri iyo tariki Perefe Jean Baptiste Habyarimana amaze gufatwa, umwamikazi Rosalie Gicanda yatangiye guterwa ubwoba nuko nawe yakwicwa, ndetse yatangiye gutekereza icyo yakora. Kimwe mu byagarutsweho na raporo ya Human Rights Watch yasohotse mu 1999 yavuze ko umwamikazi Gicanda wari ufite imyaka 66 mu gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi yasabye Joseph Kanyabashi wari burugumesitiri wa komine Ngoma muri perefegitura ya Butare kumurinda, ariko ndarabyanga. Nyuma yo kubyanga birumvikana ko nta burinzi umwamikazi Gicanda yari asigaranye. Umwamikazi yaratereranywe, atereranywa na leta yagombaga kumurinda nk'ibindi bihumbi by'Abatutsi b'imihanda yose y'u Rwanda. Ibi rero nibyo byatumye ku itariki ya 20 y'ukwa kane mu 1994 ahagana saa 5 z'amanywa abasirikare bayobowe na Lieutenant Pierre Bizimana binjira mu rugo rw'umwamikazi Gicanda, baramufata we n'abandi bakobwa 6 babanaga nawe bamufasha imirimo, barabatwara bajya kubica inyuma y'ingoro ndangamurage y'u Rwanda. Ibi byakozwe ku mabwiriza yari yatanzwe na Kapiteni Ildefonse Nizeyimana wari umuyobozi ushinzwe ubutasi mu ishuri rya gisirikare ESO. Uyu nyuma yaje gufatirwa i Kampala muri Uganda mu mwaka w'2009 maze ajyanwa mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda, ahamywa ibyaha bya jenoside byo gutsemba Abatutsi birimo n'urupfu rw'umwamikazi Rosalie Gicanda, akatirwa gufunga imyaka 35 muri gereza. Muri urwo rugo hasigaye mama wa Gicanda wari ufite imyaka 80 n'undi mukobwa wo kumwitaho. Ku gicamunsi aba basirikare bagarutse muri urwo rugo baje gusahura, hashize iminsi 2 baragaruka bica n'uwo mubyeyi.
kwica umwamikazi Rosalie Gicanda byabaye ubutumwa bukomeye ku bari mu mugambi wo gutsemba abatutsi, kubera ko ubwo kumwica byari bisobanuye ko nta mututsi ugomba kurokoka niyo yaba ari umwamikazi Rosalie Gicanda, ko nawe agomba kwicwa. Padiri Martin Mudenderi agaruka kuri Gicanda mu mwaka wa 2018 yavuze ko mu byo yabwiwe n'umwana w'umukobwa waje kurokoka ubwo Gicanda n'abandi bagore b'inshuti ze bicwaga, ngo yamubwiye ko mbere y'uko bicwa Gicanda n'abandi bagore babanje kuvuga isengesho bishyira mu maboko y'Imana. Nuko umwamikazi wa nyuma y'u Rwanda aricwa, yicanwa n'abandi batutsi bazize uko bavutse. Ubu umwamikazi Gicanda aruhukiye Mwima ya Nyanza, ahatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, inzu y'umwamikazi Rosalie Gicanda ntawongeye kuyituramo kugeza mu 2010 ubwo hazaga igitekerezo cyo kuyihindura inzu ndangamurage nk'iyatuyemo umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda. Iki gitekerezo cyashyizwe mu bikorwa mu mwaka wa 2021 ubwo inyubako yahindurwaga inzu ndangamurage inashyikirizwa ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda. Umwamikazi Rosalie Gicanda n'abandi batutsi bose bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994 bishwe mu buryo bw'iyicarubozo rikomeye n'umubabaro ntagereranywa. Bishwe nabi ndetse bapfana agahinda gakomeye, bapfa nta kirengera bafite kubera ko leta yakabarinze niyo yabamaze. Abaturanyi babo babanye bakamiye nibo babishe. Abatutsi bapfanye intimba ikomeye. Aba bose uko bari mu ngeri zabo zose bazibuka igihe cyose nk'inzira karengane zishwe zizira uko zavutse. Bateshejwe agaciro mu buryo bushoboka bwose, barashinyagurirwa bikomeye, ariko uyu munsi tubagarutseho mu kubasubiza agaciro bambuwe nk'abantu, kandi amateka atazigera yibagirwa, kuko na jenoside yakorewe abatutsi izaguma mu mateka y'isi nk'ikintu kibi cyabaye ku nyoko muntu. Ariko nanone ababishe amateka n'abazabibuka nk'ibigwari, nabo amazina yabo azakomeza agaruka nk'uko tubikoze uyu munsi. Tugarutse ku mwamikazi Rosalie Gicanda, umuhungu muto yafashije kubaho mu myaka ya za 60, Paul Kagame niwe wahindutse umujenerali w'igitangaza, ajya imbere y'inkotanyi babohora u Rwanda. Nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi barongera bararwubaka, baruha ikuzo. None dore aho tugeze. Mbashimiye ko mwabanye natwe. Iki kiganiro cyanditswe na Bizimana Christian. Naho utaha.